niba imana ariyo yaremye ibintu byose yego niyo ni nayo yaremye abantu bose abakomeye n'aboroheye yego ni imana yabikoze ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ushize mu nyurabwenge ni ukuvuga ngo niyo ikomeye none se urabona bagutumye wowe ngo ugende ushake umuntu uzajya guhura n'uwo muntu uruta abandi ukomeye kuruta abandi uwo mwicaranye niwo wahitamo Yuda barusha abandi abakijijwe barusha abandi babarusha muri byose kuko bazi no kwirinda haleluya haleluya bazi kumenya ibiribwa n'ibitaribwa bazi kumenya ibinyobwa n'ibitanyobwa yesu nashimwe cyane bibiliya yavuga ngo amazi ya ruguru aripfundika ayapfa aramanuka iyo tuvuze inyanja rero abatarabona n'umugezi bagira ngo niyabasa reka da ubwo tuba duteraniye ahangaha uhimbazwe ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byacu ni umucyo umurikira inzira tunyuramo bityo turagushimiye ku bwaryo dusabye umugisha kugira ngo umuntu wese uri hano anezezwe no kwakirira ijambo kandi umuntu wese uri hano rimugereho rimugirire neza yumve ko hari impinduka rimusigiye ubugingo bwe urakoze kuba umukozi wawe ugiye gufata aka kanya ngo atugezeho ijambo ryawe n'abakomeze kugira umugisha wawe tubyambaje mu izina ryera rya yesu amen rero twabaye mu nzu y'imana kuva muri ya masaha twagereye hano kugeza ubu ni umugisha w'imana twagize haleluya ngerera mwene so mwegeranye uti wagize umugisha w'imana ntupfusha ubusa abaririmbyi imana ibaha umugisha naturirimbiye neza hanyuma indirimbo tumaze kuririmba ni igitero kimwe yavuze ngo iki nishimiye ko data wa twese yagize ati hanyuma mu by'izimana nta kiruta ikigo haleluya mu byiza imana yakoze cyangwa yavuze cyangwa izakora nta kiruta ikigo yesu hari umuntu se waba uri hano wizeye ko imana imukunda murahari none se wabikorera icyo ubwo ngubwo kuko nta mafaranga wayihuta yiyarusha ukuntu imana ireba ntabwo ireba nk'abantu kuko niba imana ariyo yaremye ibintu byose yego niyo ni nayo yaremye abantu bose abakomeye n'aboroheye yego ni imana yabikoze
nukuma ngo mwayandi magambo ushize mu nyirabwenge nukuma ngo niyikomeye iri hejuru y'ibintu byose none surabona bagutumye wowe ngo ugende ushake umuntu uzajya guhura n'uwo muntu uruta abandi ukomeye kuruta abandi uwo mwicaranye niwe wahitamo ibyo ari byose na gitifu tumubwiye ati duhitiremo abantu bazajya kubonana n'imana sinzi ko agiye yahera haleluya ariko bibiliya ikavuga ngo nagusanze wigaragura mu ivata ryawe amen ngo ndetse ngo ntiwari warashariwe n'izindi mpinja mu yandi magambo imana yagusanze nta muntu n'umwe ukwitayeho ukurikije imvugo ya bibiliya harimo ngo ndetse nasanze wenda gupfa ngo ariko ndavuga ngo baho haleluya none uyu munsi turiho kubera kuko imana yabivuze yamugezaho ati uriho kubera kuko imana yavuze ngo ubeho yesu nashimwe cyane amen nanezerewe ngeze hano rero narizi yuko mwaje mu materaniro y'umusenge atari igiterane ntabwo narizi ko ari igiterane nsanze mwaje mu giteraniro numva ndanezerewe nahagaze hariya ndabona iyaha niba ariya nibuka ijambo rya bibiliya umunsi baramu atumaho nako baraka atumaho baramu aramubwira ngo ngwino mvumire ubwoko bwanteye ubundusha imbaraga ndetse ko aho banyuze hose ibihugu barabyubitse none ngwino bamvumire kuko ahantu bari bateye ubwoba hanyuma ijambo rero nibutse mbabonye nibutse ijambo yavuze ngo ni ubwoko budatura ukwabo ni ubwoko budaturana n'ubundi bwoko butura ukwabo haleluya ariko nibuka ijambo rikomeye yavuze ngo kandi narebye ngo ndenze muri ubwo bwoko ndenze muri abo bantu ngo mbone ubarimo ngo ameze nk'intare y'ingore mwibundikirire icyana cyayo haleluya ariko ngo none se icyo cyana ni inde wakivana mu maboko ya nyina ntabwo zashoboka haleluya hariya barama ahageze yavuze ko imana ari umugore yesu nashimwe cyane ni intare y'ingore ibundikiriye ibyana byayo ni inde wayivumbu yesu nashimye cyane haleluya nifuza rero ko tuganira ijambo ry'imana rigufi kuko ibyo ari byo byose burije kandi abantu baje mu gitondo ndabizi niyo twaguma ahangaha tukambara icyumweru n'ibyumweru bibiri inda ntiyabura kutubaza ibyo tubaza kandi turi mu mwuka ariko indi irabibaza icyo rero ni ikintu kimwe cyashimishije hari ikindi cya kabiri rero cyashimishije ikindi cya kabiri cyashimishije ni uko nabonye umuntu nari mpunguye cyane uratekereza ko ari imbere nabonye umuntu nari mpunguye cyane kandi nkigera aha niwe muntu wa mbere nabajije abana ariko se nabarira uriya mushumba ndetse umwana witwa gutya asengera iwawe atasengera iwanjye ariko ari i Kigali sinzi ukuntu natanuye ndamubona numva ndongera neza nabonye rusi rero naza asuhuza urese nubwo aho nta kurekure wizane aho ugira aho ntabwo ho urage uraza nko ntibikira zaraburanye Oh, she can't eat.
Ugushikamije ho umutima bazagira ati azaba mahoro masa kandi birenge bye ibizanyeganyizwa Yesu nashimwe cyane ndashaka ko dusoma ijambo riri mu gitabo cy'Abaroma mu bice byaho bitatu Abaroma ibice bitatu umurongo wa mbere Abaroma ibice bitatu umurongo wa mbere haravuga ngo nuko abayuda barusha abandi iki cyangwa se gukebwa kumaze iki umva igisubizo ku murongo wa kabiri abayuda babarusha muri byose haleluya amen icya mbere nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana amen ntarekera aho ngaho mbese abayuda barusha abandi iki cyangwa se gukebwa kumaze iki gukebwa ntabwo ndi mubyigisha ndi buvuye gusaba abayuda ku murongo wa kabiri batanga igisubizo baravuga ngo abayuda barusha abandi muri byose ni ukuvuga ngo uhereye kuri rimwe ukageza aho imibare irangiriye abayuda barusha abandi haleluya ariko abonye ko ibyo bintari byinshi aravuga ngo irya mbere mu byo barusha abandi ngo ni uko barikijwe ibyasezeranijwe haleluya ni ukuvuga ngo abayuda babuhitse ibyavuzwe n'umwami Imana abayuda barabigendana haleluya iyo ijoro ribaye ahari umwijima nta n'amashanyarazi abayuda baba bafite ibyavuzwe iyo inzara iteye ubukene buje abayuda bo baba bafite ibyavuzwe n'Imana haleluya haleluya banza mwana hariya mumeze mute haleluya mbariza mugenzi wawe uti abayuda barusha abandi aha ngaha rero tubivuze mu mvugo yacu kubera ko uyu munsi hano nta bayuda bahari yego tubivuze mu mvugo y'umwuka dushobora guhindura tukavuga ngo mbese abakristo barusha abandi iki umuntu wakijijwe umuntu wakiriye Yesu nk'umukiza n'umucunguzi we umuntu ugendana n'Imana arusha abandi iki Bibiliya yavuze ngo uwo muntu arusha abandi muri byose uwo muntu arusha abandi muri byose icya mbere ni uko amabanga y'Imana ari we yagenda haleluya niba hari ibyo Imana ishaka gukorera abantu bayo abakristo barabigenda amina niyo mpamvu tujya twicara twatangira gusenga haleluya ukumva umuntu yatarutse hariya ngo mvuko ivuze mvuko ivuze si he akavuga ngo umva uko ivuze iyera yicaye mu gihugu cyo mu ijuru iravuze ngo rimwe kabiri gatatu icumi ati ngaho ni mutari kandi tukagenda amaguru adakora hasi niyo mu ijuru yavuze haleluya haleluya abarokore abakristo barusha abandi muri byose ariko utekereze abantu bagira amafaranga haleluya ariko ntibasinye kandi bafite amafaranga urumva ibyo bintu ariko haleluya
umusume nigeze sanga hari umugabo twakoranaga afite grade cyangwa titre ya docteur docteur ngo muri ubyari byo mu mashuri nubwo ngo yarize arongera riga araminuza bavuga ko nta yanda sigara ati kwara yo nga urumva yarize musumwe ajya mu kabararanwa bibaye nka saa sita saa sita n'igice ajya muri toilette kandi izi toilette z'ikizungu nyine bicaraho agezemo icupa ryageze aho rigomba kugera yicayemo akora akazi yari agiye gukora arangije arasinzira arakangurwa nandi uyu muntu umwuka byaje arasinzira saa saba ziragera saa munani ziragera saa cyenda ziragera saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri saa moya abakozi baza mu kazi umukozi ugomba gutunganya turiya tuzu duto duto agiye kugatunganya asanga karakinze ariko harimo umuntu uriho uragona ahamagaye abandi ati muze noneho munyumvire ibiri hano baragenda barazamuka barazamuka barebera muri kagurana kariya kadirishya nyine bashyira hejuru ya toilette kugira ngo umwuka usohore barebeyemo babona urimo ariko babura icyo bakora kuko yari yakinze ndashaka kukubwira ngo abakristu barusha abandi arangije saa moya ziragera icyo gihe twatangiraga akazi saa moya saa moya n'igice mbageze ku kazi mageze bambonye bati yooo bati noneho pasitori nitumukira mwuka byawe ndaza asanga abantu biruze ku idirishya abashakashatsi abantu bize baminuje bari aho bariho barumva ukuntu mugenzi wabo agona muri wese barambwira ati se ati pasi atuzi ibitubayeho ntibigenze bite se atumva neza ugutwi numva umuntu ari muri nini ndetse n'indi barambwira ni none se ko ntacyo mwakuzana kandi muri babi ati none se twabigenza gute hariya wagera mute berekaze mbere kubera ko uko abayuda barusha abandi muri byose amasaha bari bahamaze bari babuze icyo bakora mpageze ndakimenya haleluya ndabona ntimugende mu nshakire umukaritusi muremure muzanire baragenda bancira inkoni y'umukaritusi nurira kuri za ntebe nyuzamo ukuboko ndamukubi kubera ko ubundi bitugu by'indogobe bikwiriye inkoni indogobe utayikubise ntigenda ndamukubi mukubise inkoni ya mbere arasimbuka mukubise iya kabiri araduka ariko ariho araduka atazi uwatuka uwo ari we ariko nibura nari mutabara mu biro bye nasohoka asohoke nta muntu areba kugira ngo isoni zitamwica nawe utekereza nawe ubyibaza ariko abayuda barusha abandi iki barusha muri byose haleluya haleluya havuze kugira ngo umuntu w'umugabo agende akore amazi ayashyiremo ibintu byose ashaka narangiza ayazane ngo ujye uyanywa kwica kandi nawe ubizi neza yuko amazi yica ariko ukayanywa kandi akakubwira ngo ubanze ugende uzane amafaranga nashyira usubireyo uzane andi nashyira usubireyo uzane andi ibyo kureba umunyu n'amavuta ubanze ubyihorere ubanze uze unywa aya mazi upfa kandi umuntu akabikora akabikora none n'ejo akabyongera n'ejo bundi akabyongera agasaza imvi zikaza akabyara kuzukuruza bikimeze bityo oh haleluya abayuda barusha abandi abakijijwe barusha abandi babarusha muri byose kuko bazi no kwirinda haleluya
Haleluya. Bazi kumenya ibiribwa n'ibitaribwa. Bazi kumenya ibinyobwa n'ibitanyobwa. Yesu nashimwe cyane. Mbese abakijijwe barusha abandi iki? Yatubwiye ngo babarusha muri byose. Icya mbere ngo ni uko babikijwe ibyavuzwe n'umwami. Ariye hanze kubera ko batazi ibyo ari byo, barakubwira ngo uzapfa utabyaye. Ariko wajya kwihererana na ya mana ikakubwira ngo uzabyara, uzanuzukuruza. Haleluya, haleluya. Urumva atari abantu babiri bavuze ibintu binyuranye, kandi igihe cyose watambuka bagahita babisiga mu maso yabo bakabona ko utazabyara. Mbese ubyaye kangahe? Ubyaye kangahe? Ababyaye isi itarabishaka, uzamurire Imana icyubahiro. Amen. Ureba ko mwari mwarashize. Haleluya. Ariko Imana nayo ikavuga ati reka da, ibyo bavuze ni ikinyoma, ahubwo ejo bundi. Ejo bundi, ejo bundi irajyamo. Amen. Abo ngabo rero niyo mpamvu badatinya ikibonetse cyose. Ntabwo wababwira ngo gira utya ngo babyemere, kubera kuko hari icyo bavuganye n'Imana. Haleluya, haleluya. Abafite ijambo bavuganye n'Imana, abafite ijambo bagendana, abafite ijambo bararana, ryavuzwe n'Umwami Imana. Muyikomere amashyi menshi cyane kuko ibyo ni ikije ibyo jambo Imana yagushyizemo. Haleluya. Nishaka kimwe wagiye arivuze umunsi umwe umenye ngo rizasohora. Yo, haleluya. Ibyo jambo rizasohora. Sinzi umusore wavuze ahangaha ngo Imana yacu ntibeshe. Mbi byivuze irabikora kuko ivuga ibyiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Niko bimeze. Buriya ntabwo twicaye aha ngaha nk'impanuka. Kuri wowe wenda byagutunguye, nanjye byantunguye. Gahunda y'aha ngaha rwose ntabwo yaririmo. Mbere na wowe wari ufite gahunda yo kuza hano. None wavuze haleluya iragenda irenga ibitari ku isi igera iyo. Imana yakubwiye, haleluya, urinike neza. Yesu nashimwe cyane. Ariko reka nguhumurize, niyo wabyibagirwa Imana ntizabyibagirwa. Haleluya, niyo wabyibagirwa, kuko yakunda gusenga ngo iduha menshi. Umuntu akageza akanayibagirwa, hari ibyo twandika, hari ibyo dushyira muri telefone, yewe hari ibyo dufata mu mutwe bikageza aho kubera gutinda. Bibuka byibagirwa, ariko Imana ntitinda. Haleluya. Umunsi wabyo nugera kugira ngo bisohore, bizasohora uko byagiye bikurikirana umunsi bivuga. Kimwe gisimburana n'ikindi, ikindi gisimburana n'ikindi, kugeza byose bigeje bite. Umwebwe mutaraza kwiga muri kaminuza, Imana muri gahunda yayo kera baso n'abanyoko batarabaho, Imana yari yamaze kubishyiramo. Action plan y'Imana ntabwo ari imyaka 50. Oya, reka reka. Oya, ni ibintu bishize kera. Haleluya, amen. Yari yarabitubwiye. Yeah.
Imana yavuze bigombe bisohoke. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Nisakiwa ezini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Nisakiwa ezini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Nisakiwa ezini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Jose mira shoboka, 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 Jose Inzuzi zakama ariko ibyo yavuze nta na kamwe havaho. Imana yigeze isezerana n'Abisirayeli ababwira ngo muzataha mu gihugu cy'amasezerano. Yarababwiye ati kandi muzajyayo rwose. Umwaka wa mbere urashira, 20 irashira, 70 irashira, imyaka 100. Ngo imyaka ibaye 430 hataburaho umunsi. Abari bari mu ngano ngo bumva impanda ziravuze, bumva ikondera riravuze, bumvise ikondera. Abasaza ba kera baravuga ati iyo kondera yarivuze ityo, iyo ni ya efu. Kandi iyo kondera ni iyo gutaha, ntabwo ari iyo kuguma aha ngaha. Haleluya. Amen. Mukora mahamba tugiye kwambuka, hakurya i Kanani. Yoshua zunguruka mu ngando uwo munsi, amenyesha abantu. Vuzimundu, vuzimundu rangurura, bwira abandi by'uwo munsi. Vuga neza utabitinya, yuko Yesu yenda kuza. Aba Yesu tugiye kwambuka. Vuzimundu rangurura, bwira abandi by'uwo munsi. Vuga neza utabitinya, yuko Yesu yenda kuza. Aba Yesu tugiye kwambuka. Arababwira ngo muzata mu
bumva ikondera yavuze, bumvise ikondera bivuze abagore n'abana n'abasaza n'abakecuru barasohoka. Kandi babona, haleluya, abantu bo mu Giputa bose barabashimira bakomera mu mashyi bati Imana yanyu irabibutse. Haleluya, nimugende kandi muzagereyo amahoro. Barangiye barabwira tuze turagenda gutyo gusa, turagenda gutyo gusa. N'imbisi twabaye iwanyu muzi ukuntu twabakoreye, twagenda gutyo. Abagore ngo bakavana amazahabu ku matwi, abandi bakayavana mu ijosi, abandi amazahabu ari ku maboko bakavanaho. Ati nimuhakire rwose, nimugende, nimugera mu gihugu cy'iwanyu, namwe muzakire, muzatunge, muzatungane. Barangije barashorerana baragenda. Ngiye kuvuga ikintu kimwe gusa cyangwa bibiri. Haleluya, mbwira mwene so mbwiye Imana yavuze. Uzajya wirirwa wivuna ngo hari n'abajya gushakisha ngo bashakishe ngo ukuntu Imana yabigira vuba, yabigira vuba ite se? Reka, iyo yavuze gusa biba byarangiye. Igihe cyose uhita wirinda n'icyaha. Kuzirinda icyaha cyonyine, niba Imana yaravuganye nawe, irinda icyaha, ibindi byose bisigaye izabyikorera. Barahaguruka baragenda. Muri urwo rugendo rwabo ndavuga ibintu bibiri. Haleluya, ijambo rya mbere, bamaze kugenda bageze kure, Farawo abagaragu be baramwegereye, abajyanama be baramubwira ati ariko Farawo, ibi bintu ukoze ni uze tuzongera kubaka? Ni bande bazikorera amatafari? Ni bande bazatunda ibiti? Abatekinisiye bose ko bagiye, ibi bintu ukoze ni ibi? Farawo kuziko aribyo, nimubagaruke, bagaruke gute? Kandi isaha y'Imana yageze. Biramwereka mu isaha igeze fini, iyi saha igeze, iba yageze. Nta muntu n'umwe ushobora kongera kuza ngo yitambike. Oya, yitambitse twamunyura hejuru, kubera kuko Imana iba yabivuze. Farawo aravuga ati nibyo, aba bantu koko sinabitekerejeho neza. None rero ubu se ko bageze kure batereka da, dufite abahungu n'amafarashi hano. Amafarashi yacu yaratojwe n'amafarashi n'abana. Nibicaye ku mafarashi bose, abagendera ku mafarashi nibayafata, muyicare. N'abagenza amaguru mubakurikire mujye inyuma, n'abagenza amagare namwe mujye. Abandi bari yagiyo, bari baranditse baravuga intanga zacu twari twarazimanitse, ngo bari baratubwiye ngo bajye batubwira ngo nituririmbire Imana yacu mu gihugu cy'amahanga, ngo natwe tukababwira ngo byashoboka bite ko turirimbira Imana yacu mu mahanga? Intanga barazifata barazimanika, imirimo ntiyari igikorwa, ariko iyi saha y'Imana igeze, imirimo y'Imana yatangira igakora. Abasaza n'abakecuru, abana, abagore n'abagabo bari mu nzira bagenda baririmbira Imana yabo, bavuga ukuntu bakuye mu buretwa, bavuga bibuka imirimo ya kwa Farawo, bibuka ukuntu Satani yabahemukiye iyo ngiyo. Umwanya muto bumva ikirihe, ikirihe kiki? Cy'amagare. Bumva ikirihe kiki? Bakebutse babona inka, umukungu uhari witwa Datani ati sinababwiye mwajyaga he? Kandi uwo nawe yari umwisirayeli, baduca intege babakurikira. Mbwira mwene se tuzababare ntuzashize? Abaduca intege tubana nabo, Satani yari umwisirayeli nawe yari abonye gucungurwa, ariko ateye ubwoba n'umukungu. Tugeyo nari narabwiye uyu Mose n'uyu Yoshua, ibintu badukoze rwose njyewe simbyemera, nibatugeraho tuvuge ko badushutse bakatujyana tutabishaka. Nibyo wagukuru kizwa gusa nta kindi, ari byo kuvuga ngo ntiwashakaga, ninde wakuzanye? Wowe wizanye.
Imana yari yavuze ngo isaha yo gutahira igeze. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yari yavuze ngo iki? Isaha yo gutaha irageze. Farawo nawe ati isaha yo kubagarura irageze. Ayo masaha aracakira. Amasaha amaze gusomana hari ikintu cyabaye icyo gihe urushundi imbaraga ni ukora. Haleluya. Muzi ibintu byabaye. Hari abantu bafite amagare hano muri bo. Hari abayafite. Banyonga bajya. Amagare bari bashuhije. Mu mwanya muto isaha ya Farawo n'isaha y'Imana bicakiranye. Amagare afatwe. Noneho kugira icya bagira gutya ntibagire gutya ahubwo bakagira gutya. Abiki bakisisha ibyo muri bo nini bakabona barabakoma. Bagenda basekurana. Isaha y'Imana yari yageze. Haleluya. Haleluya. Zamura Yesu icyubahiro. Nishura nyinshi satani yaguhize ariko igare rya satani Imana risubiza inyuma. Nawe byibuke. Ni bande babyibutse? Imana ijya ifata amagare aho kugira ngo abantu bayanyonge ajya imbere bakayanyonga basubirayo. Umwe muri bo ati ibi bintu bibaye nini. Ibi bintu uko bitabaho. Abasiba abayuda dukurikiye. Haleluya. Uzajya wiruka uvunika. Nk'umuntu yakwanze wiruka ugenda wamushyize mu mutwe wigombya. Wowe komeza urugendo. Igihe cye cyo kugufata ipataro cyangwa ijipo nikigera Imana izasubiza igare. Yego. Izasubira inyuma ubwabyo byonyine. Ntawe uzabikora. Icyo ni ikintu kimwe. Haleluya. Imana ijya ibisubize. Imana ijya ibisubize inyuma. Bigasubira inyuma. Abantu bakavuga ngo noneho birarangiye. Imana nayo ikavuga ngo ahubwo noneho biratangiye. Haleluya. Iyo birarangiye abantu bahari biratangiye iyo Imana ibigeze. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Haleluya! Ni gitangaza. Ubu abana rero murabareba mukibagirwa ko ari ba bana banyu mwabyaye. Kubera ko bageze muri kaminuza mutekereza ko atari bo. Nibo, ni ba bandi. Ni ba bandi. Ariko abangaba uko bicaye ahangaha hari abantu batanabikekaga, batanabirotaga, bitabashije zabo kuko bazajyaga. Bizakomeza bibayobera kugeza ku munota wanyu. Haleluya. Bizabayobera. Nikiye kuba yavuze gusa. Iyo yavuze. Hari ibintu bitari iwacu. Ubwo nashaka kuvuga iwacu mu giturage. Ubundi umubyeyi wese yashyize umwana mu ishuri aba ashaka ko uwo mwana atsinda. Hanyuma rero umwana akajya mu wa gatandatu primeri yageramo agakora ikizami cya leta akagitikura. Sawa sawa. Amanota agasohoka. Amanota yasohoka ahita mu babyeyi. Mu muhanda akagenda ameze nk'uwapayutse. Ese byageze bite? Hafindeka. Ni iki se? Wa mwana yatsinze. Aba baye afite agahinda kenshi wa mwana yacu. Kora se wari wamujyanye ho ngo agire ati. Ariko ihumurire. Nta kindi kibiteye.
igituma twimyoza abana bacu basi batinze n'ubuzima bw'isi hanyuma imana igahita igenda ikajya nko muri amerika igahita ishaka umuntu kaba atari ko wakoze ikintu kitwa kompasiyo kikazatavugwa ikagenda ikareba ikindi wakoze ikintu kitwa wadi vijeni kikaza muri afurika ukumva gitifu ati rero abantu bafite abantu bo muri uru rwego bameze gutya na gutya na gutya ati muzaze kumurenga turabashaka batangira kwandika izina ryawe rikajyamo n'iryanjye rikajyamo n'iry'undi rikajyamo babandi rero bari bavuze ngo uriya se ngo aratsinze ngo asiga kandi bite kwa divijeni yarangiye aya mashina yawe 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 Haleluya! Amen! Mbese abayuda bagusha abandi iki? Bagusha muri byose. Haleluya! Ijambo rya mbere amagare yasubiye inyuma. Abisirayeli ya muhungu kubarebaga ntibongera kuyibona. Bari bavuze ko Imana yacu ibikoze. Uzi ko ibasubije inyuma ibashubije inyuma ni baragenda rero barongera bajya mu kinimba ntibamenye ubatemereje imbere bageze imbere bahasanga inyanja Imana rero banyujije ahantu hari inyanja ntibamenye amakuru basanze inyanja baravuga ngo ese abasare bari hehe abasare b'inyanja bari hehe nyine ntabahari yasubiye inyuma imana yarekuye arongera arisubira arongera aragaruka ajya imbere bageze aho ngaho bageze gutya bumva karuru baravuga ati karabaye za ngabo ziragarutse wa wundi witwa Satani arongera arahaguruka kigiye we ariko nari nabivuze mose noneho aho bigeze nabo biramuyobeye aravuga ati ubu noneho ko bya bindi yabikoze isi ngibi nabyo birabigeze nta musaruro uhari Satani barakamejeje abwiye abantu yahise akoresha inama ikitaragaga aho ngaho ku nyanja akoresha inama aravuga ati umva buri muntu wese nubwo natora ibi Farawo nagera dufate amabuye dutere mose na Yesu tubice nitumara kubica twebwe turamanika amaboko tuvuge ngo twemeye kubingaruzwa muheto kugira mwene se turamenye ntukemere kubingaruzwa muheto kuko imana yavuze bya bintu ndabivuze ifite impamvu haleluya baraza batarabageraho mose n'ubwoba yatitiye yabuze uko abigenza abuze uko yifata ariko reka ababwire ijambo rimwe iyo bituyobeye iyo tuzi uko tubigenza iyo tuzi uko twifata iruhande rwacu hari imana haleluya iruhande rwacu hari imana ishobora byose irazi ikabikora abantu bose bakabibona bose arasenga yagiye amatakira muri mana koko ntabwo ari wowe wambwiye imana yavuga ati ariko bose imana rero ni serivisi bose ubwoba bwari bwamwishe n'abisirayeli imana ituje cyane yari ituje cyane iyo twavuze miliyoni zari imana ituje cyane
cyane kubera kuko iyo ntakikura ubwo ntakitera ubwo kuko ibintu byose ibisubizo byose bifite mu kuboko kwawe. Mose atangiye gusenga Imana aramubwira ati ariko ubundi igitumye usenga ni iki? Hari ibintu bimwe dusengera tutakagombye gukomeza kubisengera. Hari igihe twestinga umwanya wacu mu bintu Imana yarangiye kugira ngo mwese igihe hari ibyo yafunze cyarangiye. Mose arambwira ati none se urambwira ngo ndasenga ntubona ko Farawo ari munsi y'inyanja turayinyura hehe kw'Isirayeli watunyujijemo. Imana yavuga ati ariko Mose aho bari byageze bite? Mu mutwe harimo ibiki? Imana iravuga ati none se icyo ufite mu ntoki ni iki? Mose ati mfite intoki. None se natwe muri ka gashya? Haleluya. Hahandi muri cya gihuru cyaka umuriro? Nakubwiye tugeze kwa Farawo iyo nkoni yakoze iki? Mose tuzi ko ari byo aragenda mu bijugunya abarage hari abantu bamera nk'abarwayi gusa urafata inkoni ukarambika hejuru y'amazi inkoni se mu bwato inkoni ihinduka ubwato kuwa kanga ariko ku kanya kimara kuyirambikaho gusa kubera ko Imana yari yarabivuze amazi yaruguru ngo amazi aravura ni ikivugo utose amazi aravura. Bibiliya iravuga ngo amazi yaruguru aripfundika ayapfa aramanuka. Iyo tuvuze inyanja rero abatarabona n'umugezi bagira ngo niyabasa ekada inyanja n'ahantu ujya amaso ntahaheze. Urumva rero ubujyakuzimu impamvu abantu batinjiramo ni iki? Ni uko ubujyakuzimu ari kure cyane. None se mwe mujya mutekereza ko banyuzeyo muri ubwo bujyakuzimu bugeze ku isi hari ibyo Imana yarangije. Haleluya. Nta kindi rero umusenyi wo hasi ku nyanja wahise umenya amakuru. Urabona ngo bariya abantu bagomba kwambuka kandi ntibari buce mu mwuka bagomba kwambuka banyuze mu nzira ako kandi umusenyi urazamuka. Haleluya. Umusenyi urazamuka ukoresha n'inkombe babireba mu maso yabo gusa barangije nabo nta kintu batekereje nta na kintu areba aravogera. Bibiliya iravuga ngo banyuze mu nyanja ngo nk'abanyura ku butaka baragenda. Imana nayo ifata za ngabo za Farawo izitinze inyuma kuko urumva ahantu umuntu avuze induru ukamwumva aba ari hafi yawe ariko Imana yarongeye irazikinza. Haleluya. Tugiye gusenga Imana tuvuga ngo Mana ongera ubakinze kandi wongere ubakinze tubanze twambuke. Iyo batsinza barambuka n'abakecuru n'utwana n'ihene n'imbwa n'injangwe n'inkoko byose barabyambutsa bimaze kugera hafi nabo bageze ku nyanja bageze ku nyanja bata ntureba Imana yacu. Hari igihe abantu bitiranye abantu bakitiranye aho ati Imana zacu zibatanze mu maboko yabo ariko Imana zabo zabanje kwambutsa Abisirayeli izo mana ntizari zayo zari zaje bajya nabo muri ya nzira batazi aho yaturuka. Urumva arangije ushobora gusanga uyu nguyu umunsi wo gukira ari uyu nguyu amafaranga ndayo guhari kubaza kuyihasa
Haguruka,
numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga reka mbasabe mutambuke muze musanya naho ni muze turasengera imana nimutambuke Yesu abahumurije ubuzima bwawe mu bugingo bwawe mu mibereho yawe hari icyo Yesu ashaka gukora nawe niba hari ibintu wigira isoni wigira ubwoba Yesu ni umugabo mwiza nicyo cyatumye abana bareka amasomo yabo baza kukubwira ubutumwa bwiza wiga kubabara ibyaha byawe nibyo dore wabuze ibitotsi n'uburyamo gusinzira dore urugo rwawe ruba gusengukanye nibyo Yesu akubabariye nibyo Yesu akubwire neza zamuka mwiza zamuka mwiza zamuka zamuka nimuze rwose nimuze Yesu akubwire neza tugejeje natwe ubwacu turahazi ntabwo dushaka ko mugumayo nimuze yabazamuriye amaboko y'urukundo arashaka kubafasha nawe niba uhari ngwino ibuka za nzozi zawe zipfuye amaso usigaye uraramo ibuka ko iyo ugeze mu rugo rwawe kugira ngo ugeze ahantu ahari udashaka kujya uze ubibwire Yesu arakugirira neza niba ntawe udusigaye tugiye gusenga Yesu nabahumurije reka nsaba abakozi b'Imana mutambuke baririmbyi nimuze n'iminyago yanyu muze mubegereze musenge Imana wumva naniwe kuvuka amayica ntacyo natwaye dusengera abana bacu dusengera ababyeyi barimo tugize amahirwe abana b'urubyiruko bagakizwa twaba dutomboye cyane reka twungikanye imbaraga niturangiza gusengera ibindi aba bana bacu n'aba babyeyi turasenga nanone ibindi sengesho ruva ngo Yesu ubatirije kugira ngo tubanze twakugira reka twumve dutabwe dufashe data wa twese uri mu ijuru y'imbabazi nyinshi mu izina rya Yesu Kristo twagushimye turakuhimbaje haleluya izina ryawe riri hafi icyubahiro data wa twese uri mu ijuru uwaguhe imana igira neza rero bene data na bashiki bacu bakwicaye imbere yawe baje gushaka gufasha Thank you.
Vai, que o Senhor te enxergue. Isso é Jesus Cristo.